Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makuru nkuko bisanzwe. Ndagira ngo rero aka kanya nze tuganire kandi tuganire nubwo bitoroshye nimwumva haraho amajwi ari kungora arabari ubuswa ubumenyi bukeya ibintu ntabwo biratomoka neza ariko kandi ndahamya neza ko igihe kizagira tuganire kandi tuganire ntabyo kuderanja cyangwa se kuvuga ngo mumbabare buri kanya ibyo bizavaho ariko kandi mugomba kwihangana kuko ngo umuhini mushya utera amabavu. Aka kanya rero ndabaramukije mwese aho muherereye kandi ndamukije abakunzi ba mako ndamukije abari kumpa amakuru atandukanye nubwo ibihe bitoroshye ariko kandi amakuru ni ingenzi. Amakuru ni ibyo kurya by'umuntu utuye kuri isi aka kanya. Iyo udafite amakuru rero urumva ko byose bikugwaho utazi iyo bivuye niyo biri kujya. Ubu rero uyu munsi ndagira ngo tuvugane ku bintu ku ngingo zitari buze koroha ariko kandi uko byagenda kose ziraza koroha kubishaka utabishaka nawe arakora ubucunkumbuzi bwe si ngombwa ngo umuntu ahitamire ibintu aka kanya ariko kandi nagombaga guhera ku kintu ku nkuru numvise zivugwa inkuru numvise zitambuka ariko ayo makenga twayagize mu bihe bitandukanye. Hari abadufashe nkaho turi abashinyaguzi cyangwa se abari gusenya cyangwa se abashaka kunaniza. Ntabwo ushobora kunaniza abantu bishyize hamwe kirazira, ahubwo ushobora gutera imigeri nyine ya migeri ikakugarukaho cyangwa se ugatera umupira wibuye ugira ngo ni umupira urimo umwuka, nabwo icyo gihe ingaruka zigaruka kukaguru kawe. Jyewe rero makosikondi ahubwo byananiranye kumvikana neza igitekerezo cyanjye. Reka aka kanya rero mbanze mpere ku makuru nyine numvise kandi ari gucicikana ko umugabo Frank Major Frank umusirikari w'akataraboneka arasa imbunda zo hambere n'izikigiye n'izizaza ko Major Frank ashobora kuba ari umuntu yoherejwe gusenya opposition. Bamwe niko babifashe, abandi siko babibonye, abandi babonye ko ari umuntu ari gusuma amahera cyangwa arondera amahera. Ibyo byose biva nanuko wowe ugomba kubifata cyangwa kubivuga, ariko mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire ko hari abahenzwe n'iriya audio yatambutse. Urumva ko hari ibintu udashobora guhita wirukankira ngo uhite uvuga ngo aba bantu bakoze ibi bagize uku byagenze uku, ahubwo kuri iriya audio reka tubanze twumvikane. Iyo abantu ari babiri kandi bari kuganira nuko kuri telefone ntabwo amajwi agenda ngo yifate umwe muri bo iyo adafite intumbero yo gushyira ibiganiro hanze, kandi wa wundi mwaganiriye niwe aba akujyana aho ashaka kugira ngo yumve ibisubizo umuha, noneho agakomeza kukujyana hahandi muri vya bindi agomba kurikodinga kugira ngo abe ari byo umuhereza. Iyo atomboye rero ukavyohereza nta kundi nyine ahita bibika akavuga ngo aha nariye intumbero yanjye niye. Umuntu rero waganiraga na Frank ninde? Ni umuntu basanzwe bidagadurana, ni umuntu baziranywe, ni umuntu bafitanye amakuru menshi nk'uko nabibabwiye. Rero uriya muntu akaba ari umuntu nawe ushobora kuba avuga ati nubwo nganiye na Frank ariko kandi Frank ndamuzi, ibi bintu Frank ari kuvuga arabeshya kuko ni umuntu nzi, ni umuntu wanjye wa buri munsi. None rero agiye kuroha abantu, reka nze muri coding ibi bintu mbishyire hanze nubwo ari inshuti tukaba tuziranye ariko sinareka ngo ibi bintu rero bikomeze bigende uku nguku. Nicyo gitekerezo cyanjye, niko nabitekereje, cyangwa se akaba ari umwe muri babandi bo muri guverinoma bashobora kuba baravuze bati uyu muntu ko tubona ari umutekamutwe akaba ari umwesikoro twamufata gute, twabigenza gute kugira ngo tumwikureho tumwereke ko twari turi gukina ka gakino mako yita hena ndebe ubundi tumuhereze Bumba Nabonye. Nuko rero byagenze niko mbitekereza ku bitekerezo bya mako,
ubwo rero uwo muntu yarinjiriwe nyine baramubwira ati wowe genda umucace umwumve kuko hari ivyo tutumvikanaho nawe hari ivyo atubeshya hari ivyo tubona ko biteye amakenga wowe genda kandi utuzanire iyi nkuru mwebwe mwabantu mwe abatazi perereza rero mushobora kwiyumvira ngo Frank nyine ngo yarabonye ibyo 150,000 by'idolari n'ukubeshya sinari ndi kumwe na Jean Paul sinari ndi kumwe na President Nahimana Thomas sinari ndi kumwe nabo ariko niyumvira ko kari ya gakino ntabwo kaje gusa izo ni ingere ebyiri mfite mu bitekerezo byanjye mvuga ngo uyu ninde washyize audio hanze ari Frank nawe ugomba gushyira ku ruhande rwe aho nari mvuze ku ruhande rw'abashaka gushyira makuru hanze cyangwa kumwumva ariko Frank ashobora kubikora ryari ashobora kubikora mu gihe abona ko ivyo yararimo n'ivyo yari yiteze nta kivamo none akavuga ati reka nze nkore iyisambura ni recording mbishyiraho ngaho ubundi rero bamveho kuko nabonye ko nta kibavaho nkuko avuga ati jewe ndi umugabo wubatse kandi mfite abana ntabwo umuntu yankoresha atampaye uburaro bw'umuryango wanjye icyo ndacyumva niba akora nk'umumerisenere urumva ko ibyo ngibyo birumvikana icyo nakwizeza abantu cyo nuko Frank ni umuntu nyine wishakira amahera n'umuntu wishakira kuba yashinga icye gisirikare akagira abamuyoboka ubundi akagikoresha mu nyungu ziwe cyangwa mu nyungu rusange ariko inyungu za mbere arize murabizi neza ko abantu bakora ikimaki akenshi cyane harijya umuntu ashinga umutwe uwo mutwe wiwe akaba ari wugenga ari nawe uzi intumbero yawe icya mbere kumurinda no kugira ibiganiro na babandi yigometseho kugira ngo nawe bamuheho niko bigenda ubundi iyo umuntu ashinze umutwe w'igisirikare nuko hari cyo ubusaba ibyo ngivyo rero ndumva Frank mu nzira yajemo usibye ko atashatse gutomora ngo avuge ngo jewe nshobora kuba umuroberi birashoboka munyizeye nagira gute nabakorera ubundi mukampemba cyangwa se Frank akaba ari umuntu ingingo ikomeye cyane umuntu watumwe kurira ya mare yo muri opposition mpora mvuga nanabivuze kwikubitiro ati wowe genda hariya urire nkabo unyigire nkabo ibibazo byabo bahutu ubimenye nkuko doruko bimeze nawe akaza akarira nkabo ubundi ati reka mbinjire ndebe icyo nababwira cyo nuko uwibeshya ko Frank ashobora kuba hari amakuru cyangwa se ashobora kuba abeshya abo muri guverinoma sindi kumwe nabo ngo babimbwiye ndababwiza ukuri ko yaba yibeshye icyo nzi cyo kariye ni ka gakino ka hena ndebe ubundi rero bamara kurunguruka ati bumba nabonye icyo ngicyo ndumva nicyo nabivugaho kuri ibyo ngivyo ndababwiza ukuri ko amadolari 150,000 afite uko agenda ushobora no gukora imyaka itatu ikarangira utarayakorera ayo madolari 150,000. Ibyo yavuze rero ni ku giti cye ntabwo ibyo bintu bishoboka ntabwo ibyo bintu ari byo jyewe mako dore ngaha aho nibereye ikindi kintu rero nshaka kuvugaho ni ngo ubuze uko agira agwa neza impamvu mvugira ijambo ni kubijyanye no kuzika abantu baburiwe aho bazika bimwe uburenganzira bwabo ibi bintu narabivuze hambere abantu baranyijundika baravuga bati wowe mako uri kurwanya ibitekerezo bya guverinoma ya siko biri yewe iki gitekerezo cyo kuvuga ngo bagiye kuzika abantu kuri internet ntabwo nakirwanije nkuko mucyumva narakirwanije uko kivugwa niba iki gitekerezo ari gitekerezo kivuga kiti reka dukusanye imibare y'abantu bacu bishwe kandi bakabarabaye akamizwe n'ingoma na FPL dukore ikimenyetso nka cyakindi nyine hari ikimenyetso cy'umusaraba abakirisu bakora cyakimenyetso gifise insiguro kandi gihabwa agaciro hari ikimenyetso cy'umubatizo wo kugahanga mu byukuri mubatizo na definition nuko nyine winjira ndani mu mazi amazi akagufunika umubiri wose uburi mu mazi ariko rero ngo umwami Constantino arabire baravuga ati jewe umuntu w'umwami sinshobora
kugenda ngo muze kunyibiza muri iyo migezi mubatizamo abo bantu bandi babaye enda nimuvo mutuzi muzane aho ngaho ni ikimenyetso mukoze kugahanga kandi ntimunyanduze gose ngo amazi ajojobere inyambara bami ubundi ndabambatijwe ndabanyobotse idini rya Roma ivyo wo mubatizo watanguye uko uyu munsi abakizwa ibihumbi n'ibihumbi murawubatizwa abatarawubatijwe muzawubatizwa nuko bimeze uwo mubatizo warayobotswe uremerwa ariko kandi ntumbero ya watanguye gute byagenze gute ninde yawutangije urumva ko aho ngaho ni urugero mbahaye uku kuzikana ko kuri internet rero birashoboka ariko intumbero atari yo kuvuga ngo abantu bazikwe kuri internet ubuziraherezo ndashobora kubyumva nkavuga nti hari umuntu nawe agomba kuririra be mu rwego rwo kwisubiza cyangwa gusubiza agateka ababo babuze nkuko uvugana n'umuntu kuri Facebook mukavugana mukandikirana mutari kumwe inkumbuzi zigashira ubundi ukataha wishimye uvuga ati furani twaganiriye nubwo mutabona nyamaso kuyandi ivyo ndavyumva ariko kandi twibuke neza ko uyu muhango wo kuzika kuri internet hari igitekerezo twigeze dutanga hambere aho ngaho nabo twari turi kumwe hanyuma turavuga tuti gute dushobora kwegeranya imibare y'abantu bishwe na FPL akagari ku kagari bya bindi twita serire segiteri kuri segiteri komine kuri komine imibare tukayizana naho ngaho rero hariho umuhinga bita rugomboka yarakoze ikarita indani mu mwegere muhere aho hantu abo bantu bose bishwe batikiriwaho ngaho ababo babazane mubashyiraho ngaho atari ukuba ngo murazitse gusa ahubwo ari ugukora amatohoza ya mibare za miliyoni bahora bavuga buri munsi tugaragaze abishwe ngo naba banganuku kubijyanye n'amahera rero n'abavuga ko ngo ari abagomba gukorera amahera jyewe abo ntabwo ndi kumwe nabo kubera ko aka kanya tuvugana nta mahera mfise sinshobora kwicara ahangaha ngo mfate umwanya ngo tugiye kuvugana umuntu rero arwanya umuntu ko ari gukorera amahera ibyo ngibyo numva ari kwigiza nkana kuko nta muntu numwe aka kanya ashobora kugira ubushobozi bwo kugira icyo avuga n'icyo akora adafite amahera ikindi izimbuga kuzibika kuzigenzura neza no kugira ibyo ukora kabone nabiriya byo guhinduranya amashusho gukora amavideo gukora amaudio byose turabigura turabyishyurira amahera kugira ngo bikunde sinumva rero ushobora kuvuga ko ari ugutoza amahera ari gutoza amahera naho ayo mahera agakunda kaboneka ababyitabira bakabyitabira sava ariko kandi nge navuze ngo ubuze uko agira neza gere ndumva icyo gitekerezo cyo kuvuga ko bashobora kwifashisha ako karyo nka wa mubatizo kugahanga ibyo ngivyo jyewe ndavyumva ntabwo mbishima nkubishima ko ari ibintu bigomba gusimburwa kuzika umuntu mu butaka kubera ko ubutaka bufite insiguro y'umubiri ubuzima niho twaturitse niho dutegezwa gusubira ariko kubera ko abantu nta karyo bafite aka kanya bakaba badafite igihugu kandi bakaba badafite uburenganzira bwo kwibuka ababo ibyo ngibyo jyewe aho ngaho ndabyumva none kwaba ari ukuzika gusa no mu nyuma aho ba bantu baboneye uburenganzira bwo kwibuka ababo no kugera ababo baguye hari n'abatazababona ntibazahabwa uburenganzira bwo kugira gute bwo kuzika ababo bishobotse ndabyumva bizashoboka ariko kandi ntibibe birangiriye aho ngaho kuko byara amatiku byabyara intambara ikomeye cyane ati dore ba bana b'abatutsi bari kuduhenda bene wabo barabazitse none abahutu biwacu bazitswe hehe icyo ryo ngahita nkivuga mvuga ngo none nka niyo mugabo nyamihirwa Gerard we ninde azi ahazitse bahati ninde azi ahazitse n'abantu benshi cyane rero jyewe ndumva niba bikorewe kugira ngo urwo rutonde rugaragare nirwo mpagazeho urwo rutonde rugaragare niba ayo mazina abantu bashobora kuyazana bakavuga ati dore twe twabuze uyu n'uyu nitubabona nyabuna mubashyiraho ngaho mu rwego rwo kwegeranya ayo ma statistique nk'uko mubivuga ababyize ibyo ndabyumva naho ibindi rero ndumva byaba ari kurengera
byaba ari ukurwanira mu bintu ndafitemo inyungu, ariko kandi numva ko igikwiriye ni uguhaguruka abantu bakabona uburenganzira mu gihugu cyabo, abaterewa babo mu matuwarete bagakurwayo ubundi bakazikwa ukuri kwamye. Bitabaye ibyo ngibyo rero ndumva ko twazaguma muri ibyo ngibyo, ariko kandi nkaba niyamiriza umuntu yumva ko indyane gutongana amatiku numva ari ibintu genda ashobora gutindamo mako nta nubwo mbikunda mu buzima bwanjye. Ndumva rero kuri icyo ngicyo abavandimwe mwakimbajijeho ko ntacyo nabivuzeho ibyo ngibyo ndumva mbashubije. Ku ruhande rero rwa FRN, ku ruhande rwa FRN gye narababwiye ngo umuntu ashobora kukwitambika imbere ariko akaba yikuye mu ibarabara akagukingira urubuye rwari rugiye kukugwaho. Ndababwiza ukuri ko kubijyanye na FRN hari abantu benshi cyane bahagurutse ngo basenye FRN, basenyere mu yandi magroupe, ari nabyo Frank yagerageje niba ari umutego bamuhaye cyangwa ari ikizami bamuhaye bikamunanira. Ndababwiza ukuri ko Frank ntabyo yashobora, n'utari Frank ntiyabishobora, kuko nababwiye mu ntangiriro ko rero uburyo Frank yagerageje kuba yakontakta bo muri FRN biranga. Mwabonye ibyo yasigaye abavuga n'ibyo ari kuvuga aka kanya, sikuriya byagenda, sikuriya yanabikora, ahubwo hari ubundi buryo abantu bashobora kuganira atari ukugira ngo ufate abantu bamaze kwiyubaka, nubwo baba babiri cyangwa batatu baravuga ngo ntibariho, ariko ikigaragara cyo nuko bahari, ahubwo kubatera umugongo kwanyu umuntu akaza akababwira ko ntabimo ntabihari, uwo muntu nagerageze ashinga ibye turebe uko bimeze. Ndumva rero umugambi wa Frank ari uko nguko nawubonye, wari mu rwego rwo kugira ngo yangishe abene gihugu ya FRN ubundi bashinge ibindi noneho batangire bundi bucya, cyangwa se gusenya akazu k'umworo ugasenyera mu nzu yawe ugiye kubaka. Iyo hari amategeko rero niho hahandi bakubwira ati duhe ingurane, ibyo rero ntabwo bishobotse. Icyo nzi ko ni benshi cyane baguye muri uwo mutego, ni benshi cyane babwiwe ati ibyo byabamako nibubivemo ntacyo byabamara ntacyo byabagezaho. Ndumva rero aho kuri urwo rwego ndabashubije, ikigaragara cyo nuko ukuri guhora ari ukuri. Mugire amahoro y'Imana, yari umukunzi wanyu mako mbahaye uko mbyumva, kandi mukomeze mucane ku maso muyakanure, mwirinda babagesera kuko ntibaryamye. Abatinya kurondera inkoni zo kwirinda, ivyo nababwira iki? Abasamara mugasamarira mu birori, ivyo nababwira iki? Ahasigaye ni mugire amahoro y'Imana, yari umukunzi wanyu mako. Comment zanyu nizo nkeneye, byaba ibitutsi navyo bijari byinshi ntabwo navyanga, kandi byaba ari inyunganizi navyo byaba ari byiza kurushaho. Murakoze, bye bye.